Umwana utazi koga, Murera we. Yewe Murera. Uruzi ruramutwaye, Murera we. Yewe Murera. Match ikaba irarangiye, Rayon Sport ubu tuvugana igeze finale, urabyumva ute? Ni ikintu nafata nk'ibyishimo cyane kuri njyewe, kuko nari nabanje kubikubwira mbere ya match, nabanje kukubwira ngo Rayon uko biri buze kugenda kose iri buze gukomeza kandi iraza gutsinda ibitego biri hejuru y'igitego kimwe, kubera ko yari yabanje gusogongera gutsinda iyi Jamus, kandi iyi Jamus yo iratsindika rwose, sibye ko nyine ari ikipe izi gukina kandi ihererekanya neza, kandi ikabikora mu buryo buzima kandi bunejeje, bunaryoheye amaso ku bireba. Rayon Sport itsinze ibitego bibiri, igitego cya mbere cyabonetse mu gice cya mbere. Igitego cya mbere wakibonye ute? Igitego cya mbere cyabaye rya shyaka nakubwiraga mbere na mbere, gukorera hamwe kandi bagakorana nk'ishyaka. Wabonye ko mu kuba igitego cyagiyemo buri wese atarazi se ngo cyatsinzwe nande, abenshi bavugaga isi ya Jigiba, kandi ntabwo ari we wagitsinze. Mu by'ukuri byagaragaye ko cyagiyemo mu kavuyo kubera ya combination bakorera hamwe, yo gukorera hamwe, kandi uko bigaragara kose ni ikipe izakora byinshi kandi byitezweho imbere. Igitego cya kabiri cyo wakibonye ute? Igitego cya kabiri nanone nacyo ni igitego cyaje mu kuba bo bari baretse ikipe ikabataka cyane, kandi mu kuba bari baretse ikabataka niko kugenda abandi bose bakizera ko noneho ikipe yasubiye inyuma, babacungira ku ma contre attaque, bazamuka rimwe gusa igitego kitajyamo, nta bintu byo gutinzamo, kuko bari gukorana nk'ikipe nk'uko nabikubwiye kare kose. Ubundi iyo uvuze Rayon Sport uba ugomba kuvuga na APR. Abafana ba Rayon Sport barishimye, ariko abafana ba APR barababaye. Uri kubona koko iyi Rayon Sport izatanga akazi kuri APR kuri derby? Hari derby ejo bundi, urabizi, hari derby iyi CECAFA ikirangira, hari derby. Ariko noneho ukuntu babikoze ubu ngubu, ntago bakikina umukino wa Super Cup umwe. Ubu bamaze gushyiramo amakipe ane yabaye nyine yaje imbere mu Rwanda. Ubu bagiye kuzabikora, sibyo ko nyine APR yo yamaze kwandika ivuga ko yikuye muri Super Cup kubera ko hajemo amakipe ane. Ntago Ubwo ntabwo bwaba ari ubwoba APR yagize? Nanjye cyane cyane abantu barabifata nk'ubwoba, kubera ko amakipe arimo, harimo Kiyovu, harimo Polisi hamwe na Rayon, kandi Rayon akaba ari iri gushambura, inagaragaza ibintu bikomeye cyane. APR ishobora kuba yatekereje kuba iri buze guhura n'amakipe ane, ikaba itazahura na Rayon, ikumva birayigoye. Oya, si ukuba ari ukuvuga ko biyigoye, ahubwo yo iri gushaka impamvu zayo bwite, kandi burya ngo aya makipe ane byari bigiye guhura byari kwifasha muri pre-season, nk'uko iri kwitegura, kubera ko muri rino rushanwa rya CECAFA ivuyemo mbere, icyo bifuzaga itarakigeraho cy'uko ikipe ihagarara neza. Mbese warebye match ya APR, ureba match za Rayon, wabonye match ikipe iri gukina match nziza isomeka, ubona ko umutoza yizi ikipe, umutoza ari kubereka tactique bakinisha, akabereka ati mugomba gukina gutya. Ni iyihe kipe iri kumva ibyo umutoza ari kuyisaba hagati ya Rayon Sport na APR? Ikipe cyane cyane iri kugaragaza gukorera hamwe kandi igakora ibintu bigiye bitangaje ni ikipe ya Rayon Sport. APR ikintu kimwe bari kuvuga ngo ari mu biganiro, Anthony wavuze ngo abatoza babiri bayo, haba Taleb ndetse n'uwongera fitness, imbaraga abakinnyi, ngo bahagaze imyaka 140. Ubwo bivuze ko nyine bo bari gukoreshwa n'ikipe, bo bakikorera kuri indi. Ndashaka kubaza ikibazo nk'umufana, atari nk'umwanalyste. Ndashaka kubaza ikibazo nk'umufana. Ndabizi ufana Rayon Sport, urayikunda, ni nawe uvuka, n'iwanyu mu majyepfo. Rayon Sport urumva umeze ute kuba Rayon Sport ibashije kugera finale? Rayon Sport kuba igeze finali ni ikintu kinejeje buri muntu wese, kandi buri mukunzi wayo wese, ndetse n'umufana, ndetse n'umukunzi w'izindi kipe nawo, buri wese. Iyi kipe ya Rayon Sport yatsinze, mu Rwanda haba hagaragara ko hari ikintu cyakozwe, kandi burya ngo bajya bavuga ngo, Axel ntujya ukunda kubisubiramo, ngo munywe less, kuko nyine ikipe ya Rayon yatsinze abantu barizihirwa, kandi n'abafite ibikorwa bakora bitera imbere. Ubu noneho nawe ugiye guhita uhitiraho ujye kunywa icyuma. Icyuma cyaraciwe mu Rwanda, ntabwo kikiri gukora. Bagihaye amasaha 24, 70. Ariko abantu barakomeje bararakara, biracyakomeje kumanitse, buriya ntawamenya ibyabyo. Ariko ushobora no kwijijisha ukagenda ukagasomaho. Ntabwo umuntu yiyahuza ibyuma, ahubwo anywa akabitsingiye, agafata akantu k'abagabo. Ndashaka kugira ngo ugenere message abafana ba APR. Nta yindi, hari indirimbo burya ngo bajya bakunda kwendereza, niba ni ukwenderanya abafana ba Rayon Sport iyo hari indi kipe yose yahuye na Rayon, baravuga ngo baririmba APR cyane, kuko ntabwo baba bari kwita ku zindi kipe zose. Ubutumwa bwo nagenera APR niyo nihagarare hamwe, twaje. Mwaje. Cyane cyane. Ndashaka kukubaza ikindi kibazo. Yeah. Mugeze finali, nibyo, finali twitega iki kuri Rayon Sport nk'uko wayibonye? Abafana bose, cyane cyane abafana cyangwa se abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport, bavuga ngo bibaye byiza finali ntabwo twahurira na Al Hilal, kuko Al Hilal nubwo twayitsinze mu mikino y'amatsinda tuyisohokamo, ariko tuzi ubushobozi bwa Al Hilal ndetse n'uburyo ikora nk'ikipe kandi ikomeye cyane muri Afurika. Sibye kuba ari ikipe twemera yaje muri shampiyona y'u Rwanda, yaje ari ikipe tuzi neza ubushobozi bwayo n'ubuhangange, ariko kuba Gor Mahia yabashije kuzamuka, nayo tukaba twarayitsinze kuri Rayon Day, hari ibyizere byinshi tuzajyana kuri match ya finali. Ariko nanone tutabibashije kubitwara neza, dushobora kwisanga nayo yadutsinze byinshi cyane, ariko kubw'icyizere dufite kuba tuzayitsinda. Uri kubona Rayon Sport izuzuza stade kuri match ya finale? Ni match izaba ifite byinshi ivuze kuri Afurika, ifite byinshi ivuze kuri East African, kuko match warayibonye, uriya musifuzi wari warahagarikiwe muri Amerika kudasifura imikino niwe uzasifura iyi match ya nyuma. Afite match azasifura ya Paris Saint-Germain, sinzi niba ubizi. Niki dukwiye kwitega? Uyu ni umukino wa finali bari bizeye neza ko bitewe n'uburyo babonaga ikipe ya Rayon Sport mu Rwanda ishamburiye cyane, kandi bakaba bazi ko ari ikintu cya mbere bagomba kwitondera mu bintu bijyanye n'abasifuzi, kubera ko inshuro nyinshi Rayon muri shampiyona buriya bayikozeho ubushakashatsi, bamenya ko yijugunya ku basifuzi cyane, kubera ko iba yo yikorera idagize icyo itanga cyangwa se ikirekura. Buriya bavuze ngo reka turebe umusifuzi mpuzamahanga kandi wabigize umwuga, nubwo n'abandi nabo barabigize umwuga, ariko hari ikintu ashobora gutanga ku mukino gitandukanye n'abandi bose bari kuba bizewemo. Dusanzwe n'ubundi tuzi ko Rayon Sport iyo yatsinze nta kibazo, ariko Rayon Sport iyo yatsinzwe ngo muba mwibwe. Ubundi mwibwa gute? Eh? Cyane cyane ibyo biboneka muri shampiyona, ariko mu mikino mpuzamahanga buriya ntabwo rero ijya ibigenderaho. Ni uko burya ngo mu basifuzi b'Abanyarwanda bajya bavuga ko bahembwa amafaranga make, asibye ko payroll yabo yazamutse kuba ku ngoma ya Shema Fabrice, uhagarariye imikino muri Ferwafa. Ferwafa. Ubwo urumva uko bisa kose, ariko bifite ishingiro kubera ko nyine nta mafaranga make umuntu aba afite, bigatuma nyine banitwaza ibindi kandi atari byo biri hari mu by'ukuri. Okay, reka dusoreza kabisa. Niba ukunda ibiganiro byacu, ntiwibagirwe gukora subscribe, tuzabure kuri finale. Ciao ciao.